Bagerera igihe bose buri umwe yamenya undi, indyarya n'indyamiriza. Buri umwe yamenya undi ko yabanye n'umugabo wamubwira ngo ni injeniyeri, ngo njye nkorana na kereti. I missed you. Nari ngukumbuye. Uburyarya. I missed you too. Nanjye nari ngukumbuye. Dore ukuntu babarana, buri umwe afite ubwoba, avuga ati: "Iki kigoryi kiranyicira mu nzu." Kuri hano abona iki cyo kunywa ubu ntabwo yanshyiremo uburozi. Umugabo aragifata, umugore aza hano, umugabo arakimena, ataba yanduze. He! You only broke these out for special occasions. Ko duteka gutyo habaye ikintu kidasanzwe se? Icara, nagutekeye. Sinzi ko warya ibiryo by'umugore kare wakurasha isasu ntirigufate, kuko buri umwe ari kuvuga ati: "Buriya yari yanamenye rega, yagiye kundasa yamenye." Rebe, umugore arabanza arabirya, arya imbuto zari ziri muri cya kirahure umusore amennye inzoga yari irimo, kugira ngo amwereke ko nta burozi bwari burimo. Ako uyu muginga ntabwo yaneze igisasu hano. Kamfata icyuma, fata icyuma cyo ku meza, reka mbe nkabitse hano. Uyu muginga ashobora kuntungura. My favorite. Do ewana banzaniye ka gaporezo nkunda. Umugore afashe icyuma. Oya, oya, buretse. Agifata icyuma umugabo yarikanze. Reka ngufashe gukata. Umugabo icyuma bari ugifite isaha urakuze, zana icyo cyuma. Abonye umugore afite icyuma arikanguza. Umwicanyi ufite icyuma ni nk'umuswa ugeze mu rubaho. Umugore ahita akurayo urundi rwuma runini mu ngutiya rurenzeho rumeze nk'umupanga. Umugabo arikanga. He! Uburyo akata umugati, umugabo arikanga. Icyuma aracyegereza umugabo, aragicunga nawe icyo acyegereza hafi y'aho agiye kurira. Akazi kagenze ute? Actually, we had a nyine little trouble with twaje kugiramo akabazo, oh. double booking with another firm. Nyine akazi twagombaga gukora, hari n'indi kampani dukora ibimwe yahise zigakoramo akazi karadupfana. Kumbe koko bakora kampani z'abicanyi, zombi zari zifite akazi kamwe, bombi akazi kapfuye. Well, I hope everything works out okay. Reka nizere ko waje kubikemura. Ntabwo birakemuka. But it will. Ariko ndaza kubikemura. Ibyatumye akazi kanjye katagenda neza uyu munsi ubwo ni ukwica uyu. Yarikanga. He! Umugore n'umugabo, rebe. Pot roast, my favorite. Sha, ibi biryo nibyo biryo bya mbere nkunda, gusa afite ubwoba. That's the salt. Wampereje umunyu? Kumva umunyu uramwegereye, mfite ubwoba bwo kurya ibiryo by'uyu mugore. Dore umugore ukuntu amureba. Irya naguteke, aba harimo uburozi. Apfa gutamira. Dore ubwoba. Umugore ntabwo akunda inyama, nanjye bara ntabwo nkunda inyama tu. Kareka, ese ko arizo twakuriyemo? Ngeze mu myaka yo kuzihunga, mba nshaka ibintu by'ibyatsi. Hey, shabwo mba ndi kubabwira ibintu nkunda kurya ngo nunansohokana. Mugabo ko ibi bintu ngiye kurya binyishe. Do apfa kumira, afite ubwoba. Muginga ntiyankirimo se umuyapanya n'umugore ararya, niwe wabitetse. Ikibazo umugore iteka ahora dufite, niwe uba watetse kandi yaguhize ntiyakubura. Niyo mpamvu umugore wawe ukwiye kumwizera, cyangwa umukozi wawe wo mu rugo. Bagushatse bombi bakurangiza, nibo bagutekera. Ourselves. Some figures didn't add up. Cyane natwe ukazana ibintu bitagenze neza, ndi gushaka kureba ukuntu mbikemura. Life or death. Wine? Gusukiramo wine, aza kumusukira wine. Urebe bose bari kubarana, aramuhereza. Fata icupa, arirekuye ngo rimeneke, umugore ararisama. Yagasani he! Umugore ahita yigira nkaho rimucitse, rimeneka kuri tapi. He! I got it. Reka nza nisimiye kwanagura nanjye, reka nyizane. Bose barikanze. Umugabo abonye ko umugore we adasanzwe, uburyo asamyemo icupa. Biriya bikorwa n'umuporofesiyoneri. He! He! Umugabo ahita akuraho imbunda, arabibonye ko uyu mugore wari we mwicanyi. Umugore usama icupa kuriya, umugore usama icupa yaranze gusama inda.